ibihe byiza kuri mwese mukomeje gushyira gahunda z'urugendo TV abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali, tutibagiwe mwese muri hanze y'u Rwanda, aho uri hose ukurikiye urugendo TV turagusuhuje, by'umwihariko yakoze subscribe kuri TV turagusuhuje kuri uyu munsi ku itariki 27 z'ukwezi kwa 8/2022 ku isaha za mu gitondo. Nibwo umurambo wa Nkusi Thomas wamenyekanye cyane nka Yanga muri filime, ubwo yakoraga umwuga wo gusobanura filime, nibwo yageze ahanga ku kibuga cy'indege. Umurambo we ukaba wari umaze iminsi mu gihugu cy'Afurika y'Epfo, aho yitabye Imana ari yari yagiye gusura umugore we ndetse yajyanye n'abana ndetse nabo basuze umubyeyi wabo, ko umugore wa Yanga yarasanzwe atuye muri iki gihugu cy'Afurika y'Epfo ariho akorera akazi kiwe ka buri munsi. Rero Urugendo TV niyo mpamvu twazindutse ahangaha kugira ngo dukomeze tubashyitseho uko bimeze ahangaha ku kibuga cy'indege, ko twaje kwakira umubiri wa Nkusi Thomas wamenyekanye cyane nka Yanga cyangwa se The One kubera amafilimi menshi yagiye asobanura. Nk'uko mubibona ahangaha hakaba hari abastari benshi batandukanye, aho bose baje kwakira Yanga. Ngira ngo mubibonye hagaragaye abakinnyi ba filime batandukanye, hagaragaye abahanzi batandukanye, hagaragaye abakinnyi ba komedi ndetse buri ingeri zose zirimo. Hari abanyamakuru benshi cyane cyane abanyamakuru bakora kuri YouTube, abanyamakuru ku mateleviziyo ndetse n'amaradiyo. Mbabwira ko Nkusi Thomas yitabye Imana. Mbabwire ko Nkusi Thomas wamenyekanye mu mwuga wo gusobanura filime nka Yanga yitabye Imana. Murumuna we Bugingo Boni uzwi nka Junior Giti mu gusobanura filime niwe watangaje aya makuru abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, ati "Ruhukira mu mahoro mukuru wanjye, kuri njye uri papa buri gihe nakwizereragamo, nakurebeyeho muri byose, uwanteraga imbaraga akaba n'umujyanama wanjye, ruhukira mu mahoro." Aya ngaya akaba ariyo magambo Junior Giti yagaragaje ubwo mukuru we, papa we, inshuti ye, umuvandimwe we, mbese ni byose kuri we nk'uko yabivuze yatangaje ubwo yavugaga ko yitabye Imana. Icyo gihe hari ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 8/2022, akaba aribwo ni inkuru yanditswe ku binyamakuru byinshi bya hano mu Rwanda bigiye bitandukanye. Nk'uko rero murabona ko ahangaha umurambo wa Nkusi Thomas wamenyekanye cyane nka Yanga waje uvuye mu gihugu cya Afurika y'Epfo ejo ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa 8/2022, nibwo inshuti za Yanga, abavandimwe ndetse n'umugore we n'abana muri batuye muri Afurika y'Epfo nibwo bamusezeyeho bwa nyuma. Nk'uko mwagiye mubibona hagiye hagaragara amafoto menshi uko abanyarwanda batuye muri kiriya gihugu ndetse n'abatuye hafi yaho bagiye gusezera kuri Yanga bwa nyuma, kugira ngo ntabwo wenda ushobora gusanga bake muri bo batazaboneka mu gushyingura ahangaha i Kigali, akaba ariyo mpamvu bahisemo kumusezerera hariya muri kiriya gihugu cya Afurika y'Epfo. Nkusi Thomas akimara kugera ahangaha ku kibuga cy'indege byari bibabaje cyane, n'amarira n'agahinda ku nshuti, abavandimwe ndetse buri muntu wese wabanye na Nkusi Thomas wamenyekanye cyane nka Yanga cyangwa se The One, bitewe n'uburyo wagiye umumenya mu buryo butandukanye, kubera ko niwe wazanye amaterime
menshi mwagiye umenya ahanga kuri iyi mihanda. Nkusi Thomas yateganya ko akimara kugera ahangaha I Kanombe ku kibuga cy'indege aho umurambo we uri buve mu ndege ugafatwa bakamujyana mu rugo aho atuye Intarama ni muri Bugesera akaba ari naho yari asanzwe atuye kugira ngo inshuti abavandimwe bahite bajya kumusezeraho bwa nyuma aho murumuna we nk'uko yagiye abivuga yari yasabye umuryango we ko Nkusi Thomas wamenyekanye cyane nka Yanga yashyingurwa ahangaha I Kigali I Rusororo n'undi niho azashyingirwa ndetse bakaba bashaka ahantu hanini cyane aha muri Kigali akaba ariho bamusezerera kubera ko yagaragaje ko Yanga ni inshuti y'abantu benshi cyane abakecuru abasaza abana urubyiruko Yanga ni umwe mu bantu bagiye bagaragara ko bakunzwe cyane ahangaha mu Rwanda ni umwe mu bantu batangiye gusobanura filime mu ba mbere kandi agakundwa cyane uretse ko igihe cyaje kugera Yanga abivamo ajya kuruhuka bitewe n'uko wenda yaratangiye kubona ko agasobanuye kajemo abantu benshi cyangwa se yabonye indi business runaka yaragiye gukora nyuma aho yaje kugaragara atanga ubuhamya avuga ko yaje guhura n'ikibazo akarwara indwara ikomeye cyane ni indwara ya cancer yari arwaye aho yaje kugaragaza ko yagiye yivuza mu bitaro byinshi bya hano mu Rwanda ndetse biza kunanirana birangira agiye kwivuriza hanze iyo ndwara ya cancer ariko aza guhura n'umuvugabutumwa aramusengera umuvugabutumwa yaramusengeye aza kumubwira ko iyo cancer yakize nk'uko yagiye abitangaza mu buhamya bwe butandukanye aho yagiye agaragaza ko Imana ifite imbaraga Imana ikora ibyananiye abaganga Imana ikora ibyananiye abantu benshi kandi imbaraga z'abantu aho zihagararira niho izi Imana zitangirira zikora ibyananiwe n'abantu nk'uko yangagiye abitangaza mu buryo bumwe cyangwa ubundi ari mu buhamya yagiye acisha ku ma YouTube atandukanye ndetse no mu biganiro byiwe muri kumwe yagerageza kwereka ko Imana iri hejuru ya byose Yanga yitabye Imana byaratubabaje byabaje abantu benshi batandukanye aho twabuze inshuti umuvandimwe mbese Yanga n'umwe mu bantu isi ibuze kandi wari ifitiye umumaro cyane ngira ngo murabizi mu minsi yashize nibwo n'ubundi twashyinguye umwe mu bahanzi bakomeye cyane hano mu Rwanda uwo ni Eva Bravan wamenyekanye cyane ahangaha nk'umwe mu bahanzi nabo bitwaye neza aho nawe yaguye mu gihugu cy'Ubuhinde azize indwara ya kanseri ariko nyuma bakaza kumukura mu gihugu cy'Ubuhinde akamuzana ahangaha mu Rwanda akaba ariho kwamusezeho bwa nyuma akaba ari naho yanashyinguwe I Rusororo uku kwezi kwa munani n'ukwezi kwabaye kubi ku bantu bakunda umuziki nyarwanda bakunda imyidagaduro muri rusange ndetse yaba umuziki filime ndetse n'ibindi ubundi muri uku kwezi nibwo umwe mu bahanzi bakomeye cyane hano mu Rwanda ubu nta wundi ni Ngabo Medard yabuze umubyeyi we mama we akaba ari we wenyine yari asigaranye aho yari yabyaye Medi ndetse n'abandi bavandimwe biwe batatu ubwo bose hamwe bakaba bane ubwo n'abakobwa babiri ndetse n'abahungu babiri mama wa Medi akaba yaraguye mu gihugu cya Kenya aho yari yagiye kwivuriza muri icyo gihugu biza kurangira asize ubuzima ku munsi wa none w'ejo hashize ku itariki 26 nibwo umuhanzi Ngabo Medard wamenyekanye cyane nka Medi hano mu Rwanda nawe yageze ahangaha ku kibuga cy'indege aje gushyingura mama we
Meddy akaba yaragiye agaragaza ko mama we ari we inshuti yiwe ya hafi, ari we mujyanama wiwe, ariko biza kurangira Imana imukunze kuturusha. Mukomeze kwihangana abakunzi ba Eva Bravane, abakunzi ba mama wa Meddy, abakunzi ba Yanga, mwese no kwihangana nta kundi. Tugomba kwakira uko bije, nubwo se bitaba byoroshye kubyakira, ariko ubuzima niko bumeze. Ubuzima ni urugendo, buri muntu aza hano kuri iyi si kugira ngo agire icyo asiga ayihinduyeho, ubundi Imana ikongera ikamwijyanira. Imana yabakunze kuturusha abo bose, nk'uko nagiye mbababwira ari batatu, ariko buriya abemera ko umuzuko uzabaho igihe nikigera, natwe tuzataha, ubundi tugende duhure nabo twongere tugirane bya bihe, za ndirimbo zabo, bya biganiro byabo, kwa kundi bagiraga inama abantu benshi batandukanye, byongere bibeho, kongere twishime mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Izi nkuru ndetse n'izindi tuzakomeza tugenda tuzibagezaho, aho tuzagenda tubagezaho amakuru menshi atandukanye, yaba aya UI Mama Meddy witabye Imana, ndetse n'aya Yanga witabye Imana. Muzajya mubikurikira ahangaha ku Rugendo TV, nk'uko bisanzwe n'igihe dusanzwe tubana ahangaha ku Rugendo TV. Ndi Kamana Eli, kandi Imana ibahe umugisha. Dukomeza kubashimira uburyo mugenda mudushyigikira ahangaha ku Rugendo TV, rwose turabibona ko mwa muturi hafi. Imana ibahe umugisha utagabanyije. Ciao ciao.